Na tu ya magambo n'ubu. Ya magambo yabanje kukwandikisha. Ako gatambaro kagurwa mu musigiti w'Abisilamu. Nawe se ahantu ndi kuko ari bugereho kake gakerera tubigire ikibazo, ati ntiyacira akagura ikaraza mu muyaga. Ibigo by'impano y'Imana. Ndumiwe. Uri kureba ko ari amafaranga, uri kureba, uri kureba neza, uri kureba uko afunze. Nayabonye pe. Wowe uri kwitegereza, si impano wari wasigaye? Niyo. Miliyoni 5. Miliyoni 5. Uri kureba? Miliyoni 5 rwose. Uri kureba, uri kureba? Yego. Uri kureba? Yego rwose. Hari ikintu kibi kirimo? Urakoze cyane. Hari ikindi kintu kirimo? Ntacyo pe, ntacyo. Rekeraho. Ndega njyewe nabyiboneye no mu rugo ayo yampaye ubwashize. Aya mafaranga urayajyana? Ndayajyana da, si ayanjye se? Ugati impano. Iyi mpano Urayitwariye. Iyi mpano urayitwaye? Cyane, ndayitwa ubwashize ko wampaye miliyoni 45 sinazijyanye. Warakoze ibikorwa. Narakoze. Ubu nta kibazo ubu bifite. nijye buntu ukaze muri karitsiye rwose. Urasenga se? Ndasenga, nsenga Imana, nsengera muri ADP. Wahuye gute n'uyu mugabo? Uyu mugabo duhura, twahuye mfite ibibazo bikomeye cyane bikomeye, bari bagiye kuneza cyamunara muri banki, turahura rwose arandeba ntewe. Yasabye impano, yasabye.